Ni mu mudugudu wa Nyamagana mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango. Humvikanye inkuru y'umuyobozi w'uyu mudugudu wagiye mu rugo rw'abandi hagana saa 7 n'igice z'ijoro. Ubwo yasangaga nyirurugo adahari maze agatangira kwa karuswa y'igitsina ngo nokujya ngo yemerere umugore ucuruza akabari muri uyu mudugudu ngamuha uburenganzira busesuye we ngakomeza acuruze. Gusa ngo uyu mugore byarangiye yanze kugeza aho batangiye kugundagurana, ariko ngo uyu muyobozi w'uyu mudugudu biza kurangira kuyima imyenda yose atangira kwikinisha ndetse namwegera. Ibyatumye umugore akomeza kumunanira kugeza hasohora amasohoro kuri sima ndetse biza no kurangira hanyaye ruswa y'igitsina ngo kugira ngo nkunde ncuruza akabari nahunze maze ndamuhakanira akorera ashaka gukoresha ibintu by'ingufu ngo afate nyine afate ku ngufu turagundagurana ndamunanira maze kumunanira yari yakuyemo imyenda yambaye ubusa yafashe umwanzuro wo kwikinisha asohorera aho ngaho kuri sima amaze kwasohorera ahita yikinga no mu nguni arahanyara kandi ni munsi ngintandaro y'ibi byose uyu mugore ngo yaragize ikibazo cy'uburwayi mwinjoro ariko ngo aza kwitabaza abajyanama b'ubuzima baje kumuvura ngo nibwo bahuye n'umuyobozi w'uyu mudugudu akaza kubaherekeza mu nzu y'uyu mugore dusaba imana Korodina. Byaje kurangira ku muyobozi uyu mudugudu mutuye Mukiza Diriye ngaherekeje aba bajyanama b'ubuzima ariko ngasiga telefone muri inzu ya Korodina icometse ngamubwira yuko agiye kubanza guherekeza abajyanama b'ubuzima ngo nyuma akaza gufata iyi telefone. Gusa ngakimara kugera muri iyi nzu ngo nibwo yatangiye kunaniza iyo Korodine atangira amwegera ndetse namukorakoraho, ariko Korodine ngo arakomeza aramutsembera ibyatumye aho akomeza kwikinisha kugeza naho ngo nyara mu nzu y'uyu mugore yaherekeje abajyanama b'ubuzima amaze kubaherekeza amaze gusohoka yafashe urufunguzo asiga harangaye afata urufunguzo ararusohokana rwanjye nanga kujya kuryama mvuga ngo ari bugaruke ampereze urufunguzo rwanjye arangije umudugudu ahagarikiye araza arakingura nyine n'ubundi ko hari nta rufunguzo rwari rurimo yakoze kuri selire arinjira amaze kwinjira ahita ahubuzamo imyenda ye nyine atangira akazi ke yahise akuramo imyenda atangira kwikinisha anyereka buryo ki nyine agomba kundongora ambwira buryo ki ashaka kundongora ngo yarambonye imburankunze ibintu byinshi cyane numvaga naramubwira agati sohoka utahe kubera ko numvaga nta ntege mfite zo kurwana gukomeza kurwana nawe naramunaniye ahata amaso ahita yikinisha ahita ahata amasohoro arangije akajya no mu nguni y'inzu Nsabimana Korodina avuga ko ngo amaze ukwezi kumwe aje muri uyu mudugudu ndetse ngo n'abantu na bamwe yari yatangira kumenyana nabo ariko ngo yababajwe n'ibyamubayeho ari nayo mpamvu ngo asaba kurenganurwa kugeza naho ngo yaje kubibwira umugabo we ngo umugabo amubwira ko ngo nadakurikirana ikibazo cyamubayeho ngo n'ubundi abifata nk'aho asanzwe aziranye n'uyu muyobozi w'umudugudu ari nayo mpamvu yamusabye gutanga ikirego ngo kuko yabonye yuko byanamugiraho ingaruka zo kuba yanasenya yarambwiye ngo nutabihagurukira ndamenya ko n'ubusanzwe muba muri kumwe ari umugabo nyine mu busanzwe tuba turi kumwe na mudugudu nyine n'ubundi twari dusanzwe tubikora aho kugira ngo nsenye nsenye ku muntu tutigeze turyamana kubera ko yanangirije ibintu gute yanamvunye yego kubera ko kumfata nkamunanira ariko ibyo ngibyo nari nabyihanganiye ariko noneho ukuntu nayibwiye umugabo we yahise yumva ko n'ubusanzwe nindamuka nabihagurukiye ngo murege n'ubusanzwe ahita bifata ko n'ubundi icyifuzo mfite nicyo kurenganurwa ukuntu ndenganurwa ni gute ndi hano mu mudugudu ndi mushyashya sindanamenya n'abantu n'abagatonye sindamenya ngo bitwa ngo yabuze kubera ko bamuhamagaye kuri ripu nyine bakamubura nyine bamuhamagaye baramubona bwa mbere bamukurikiye bahamagaye bwa kabiri kuri aya saha yari igiye kurengaho baramubura ibyiza y'amakingo nayo BTN TV yavuganye n'umwe mu bajyanama b'ubuzima wari waje kuvura iyi Korodine ariko aduhamiriza koko ngo uyu muyobozi w'umudugudu yamubonye ndetse ngo banajyanye muri uru rugo nyuma ngo akaza kubaherekeza, ariko ngo babajwe no kumva iyi nkuru iby'umuyobozi w'umudugudu wa Nyamagana yakoze basaba ko ngo ubutabera bwarushaho gushishoza bakarenganura iyi Korodine kuko ngo hakiri n'ibimenyetso birimo aho yanyaye ndetse naho yaje gusohorera amasohoro basabye ngo iyi Korodine nahakorope kugeza ubuyobozi buje kubona ibyabaye. Yaratwitabaje aduhamagara nk'abajyanama b'ubuzima kuko yumvaga afite ikibazo kugira ngo turebe uburwayi yaba afite tumusuzume uburyo uwo mukuru w'umudugudu yaje uburyo baserereye uburyo yamwatse ngo ruswa ishingiye ku gitsina. Ubutabera tubusaba ko mu bushishozi bwabwo
abantu bazi by'amategeko cyangwa bazi byo kurenganura abantu kuturenza dusaba ko ari hagati ya Adrian n'uyu mudamu basuzuma ubushishozi bakarenganura uyu mudamu ni igisebo gikomeye cyane go gute yadukomerekeje cyane twebwe nk'abadamu icyambere ubu ngubu turi kwirinda ikintu bita coronavirus noneho reba ko umuntu yibereye mu kwirinda covid ukaza mutanumvikanye kandi ikintu mwaseseranye akaza yihuruje n'umugore w'umugabo birumvikana araniyubashye akaza yinjira mu nzu ibyo yasabye nimba bitakunze yagomba gusohoka akagenda ariko we yashyize iterabwoba ngo ugende umuyobozi w'umudugudu yitwa Mutuye Umukiza Adrian ngewe rero izi ngeso urabona ngewe ndi umupangaye ntabwo nzi Adrie kuva kera ibyo nzi ni ibimbonye kandi nabyo bya mbere yagahoma munwa kuko njye bimenyetso nabonye kwa Corodine hariya mu nzu ntabwo bisanzwe wabonye iki nabonye amasohoro ya Adrie mbona n'inkari n'ubu biracyahari biri mu nzu ugushaka kumenya byinshi kuri inkuru BTN TV yagerageje kuvuga n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ku murongo wa telefone ndetse tubandikira n'ubutumwa bugufi kugeza amagingo ntibaratwitaba ngo tubabaze iby'iki kibazo mu gihe bazatwitabira tuzagaruka kuri iyi nkuru aba baturage bavuga yuko ngo bisebetse kumva umuyobozi wabo w'umudugudu ariwe wakoze amarorerwa y'amahano ibyo bavuga yuko bigayitse ku muyobozi wabo w'umudugudu ntago ari bisanzwe kumva umuyobozi w'umudugudu yitwaza urwego ayobora agahohotera abaturage abakaruswa y'igitsina ngo kugira ngo abacuruzi akabari muri uyu mudugudu bacuruze bisanzuye mu mudugudu wa Nyamagana mu murenge wa Ruhango aho umuyobozi w'umudugudu ashinjwa n'umuturage kumwaka ruswa y'igitsina nyamara bikarangira yanze ibyo yatumye afata umwanzuro wo kuza kwikinishiriza mu nzu ye iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo uyu munsi umwana wawe reka twekere amagambo nakenera gukemeza gukorera aha umuyobozi burahe reka twekere amagambo none senyere urahari reka twekere amagambo iki nta hantu mu Rwanda abantu buzuriye gukorera twese twemere kubakora nk'abanyarwanda umwiryane kwikubira kwishyuzwa amafaranga y'umurengera no kudashaka gukorera hamwe ni zimwe mu mbogamizi zigaragazwa na bamwe mu bashoferi bakorera muri aka gakiriro ka Gisozi aho bavuga ko babangamiwe bikomeye n'abibumbiye mu cyo bita agatsiko kiswe koperative Iringire ngo badashaka ko bakorera hamwe aba bashoferi bakaba bahera kuri iki kibazo bavuga ko barimo gutabaza ngo bitewe n'amafaranga bishyurwa n'iyi koperative bavuga ko igizwe n'agatsiko ka bamwe batifuza ko ngo abandi bakabaye bikora ku munwa icyo batabariza ngo ni amafaranga barimo kwishyuzwa y'umurengera aho bari basanzwe bishyuzwa amafaranga bibiri uko imodoka ipakiye muri iri soko isohotse yagaruka yongeye gupakira ikongera ikishyuzwa ibindi bihumbi bibiri bivuze ko umushoferi ashobora kwishyuzwa amafaranga arenga ibihumbi icumi ku munsi bakabifata nk'agahoma munwa ndetse no kwamburwa utwo baba babashije gukorera ngo ariko ibyaje kuba agahoma munwa ngo ni uko kuri ubu barimo kwishyuzwa amafaranga ibihumbi bitatu ibyo bafata nko kugaraguzwa gato ikibazo dufite ni akarengane dukorerwa ndi umushoferi aha mu gakiriro ariko iri soko ryose ko murireba ahangaha imbere hari agatsiko k'abantu cumi n'umwe bayobowe n'umuyobozi w'umudugudu witwa Nyirigira nibo bavuga ko bafashe iri soko karibo barikodesha ariko ikibazo dufite nyirizina nabereka ya Maresi buri gitondo uko babyutse barabyuka bakavuga ati turashaka ko muzajya musora amafaranga ibihumbi bibiri uko utera uyu muzigo nimba uvanye umuzigo muri iri soko inshuro imwe urishyura ibihumbi bibiri nusubiramo inshuro wishyura ibihumbi bibiri nusubiramo nibwo byaba ngombwa kujyamo inshuro icumi urishyura ibihumbi makumyabiri ku munsi umwe twarenze twabwa tutese ayo mafaranga ko ari akarengane kuki mutashyiraho umusoro umwe ngo tujye duvuga ati mu gitondo usoza ayo mafaranga mu gitondo ariko uyakoreyeho umunsi wose ni gute niba atari akarengane umuntu yasora amafaranga arenga ibihumbi icumi umunsi umwe kandi umuntu wanavuga ati duheresi ifite TVA dore n'ikimenyimenyi reba igiresi ntatini namba iriho aha ntatini namba iriho murebe inoresi ni ibintu by'ifabrikano biri waho ngaho bajye barafabrika biri aho ntushobora gusobanura ngo ni ibintu bwoko ki ugiye kureba uturababaza tutese niba mwemeye ko twemeye gutanga ayo mafaranga ni muduhe fagitire ya IBM muduhe fagitire ifite TVA tumenye ngo ubundi ibintu mukora ni ibiki ariko uwo munsi uko ubwije ubu noneho ejo bwarakeye
dubyutse dusanga babihinduye ngibihumbi bitatu ngo ibyo bashizeho babonye bibiri babishizeho turabitanga ubu bahinduye ubarashaka ko tuzajya dutanga ibihumbi bitatu uko twinjiye mu isoko niba ugiye mu isoko inshuro eshanu mu munsi umwe uba utanze ibihumbi 15 twabasabye kujya muri koperative yabo batubwira ko abanyamuryango buzuye banga ko tujya muri koperative bityo turareba turavuga ati ntabwo twakomeza gukora dutatanye turabatereka twishyire hamwe natwe dushakisha uburyo twakora kwishyira hamwe nibwo tugitangira kwishyira hamwe ariko ikibazo dufite gikomeye kidukomeye ni iki ngiki ni uko abashoferi bakora muri aparwa ntabwo ashobora gutuma tujya gupakirayo imodoka yacu iyo igiye gupakirayo barayicaga ibihumbi 200 ayo mafaranga muri make twasaga nk'aho twayemeye ariko ku munsi w'ejo twavise dusanga batubwira ngo imodoka irageze igiye gupakira uko yinjiye mu isoko itangira ibihumbi 300 mu by'ukuri tukabona ako kaba ari akarengane kuba imodoka yapakira inshuro eshatu mu isoko umunsi umwe igatanga 900 tubona ayo mafaranga ari amafaranga menshi yo kutunaniza kugira ngo tutabone uko dukora kandi tujya no kwishyira hamwe twanze kubasaba ko twakorana mu by'ukuri banga ko dukorana iyi koperative ngo irangajwe imbere n'umuyobozi w'umudugudu impamvu zibatera gukora ibi ngo ni ukubera ko bafite imodoka zitagira ibyangombwa ari nacyo baheraho basaba ko urwego ngenzuramikorere rwakagombye kuza kureba ibikorwa n'iyi koperative bakanabazwa aya mafaranga bakayumurengera icyo akoreshwa ni ukuvuga ngo hano higize kubera imvururu iyi koperative yayiringire yishyuye abakarani noneho yari yabishyuye amafaranga 100,000 ngo bakubite abashoferi bandi bapakiriye hariya noneho uko byagenze harimo umushoferi wari waje gupakurura imbaho hariya kwa Mukiga bamubwiye ngo akure imodoka ari mu muhanda ahubwo asohoramo umuhoro agiye gutema abantu icyo gihe ngewe nakoze ubutabazi mpamagara polisi y'igihugu aya makimbirane ukuntu yakemuka iyi koperative iringire ni abantu batarenze 8 batwara imodokari zidasora zidafite otorizasiyo zidatanga n'umusoro ku nyungu noneho twebwe tubitanga ibyo byangombwa tubyujuje banze yuko tujya muri koperative yabo noneho ukibaza imodokari isora itanga umusoro ku nyungu igatanga otorizasiyo ikaburaho gukorera muri iki gihugu kubera abantu bishyize hamwe batari n'abashoferi batanatwara bakavuga ati tuzajya twishyuza abantu baje bafite imodokari tukavuga ati se batwakire nk'abanyamuryango bakabyanga icyo ni cyo kibazo cyari kiriho ikibazo kiriho rero ni uko mbona rura rero yakagombye kubizamo abantu bakora uburyo bw'imyikorezi bafite ibyangombwa aribo bagahawe koperative imodokari nimba umuntu ayifite afite ibyangombwa byayo bakavuga ati aba bantu nibo bemerewe gushinga koperative kuko bano bantu bo ntabwo bakora umwuga w'ubushoferi ahubwo bakora umwuga wo kwishyuza abashoferi twifuje kumenya igitera aba bashoferi gukora muri ubu buryo batifuza ko abandi bakagombye gukora icyo bafata nko gufatwa ku nda ngo dore ko banatanze amafaranga 100,000 agahabwa abakarani kugira ngo aba bashoferi bajye babahata imihini dore ko umunsi ku wundi ngo badahwema kuhakomerekera twegera perezida w'iyi koperative mu ijwi rye agira ati ku mazina yanjye nitwa Nyirigira Jean de Dieu akaba ari njyewe umuyobozi wa koperative Iringire ikora hano mu Gakiriro ka Gisozi kuko amakimbirane hano arahari iyi koperative yacu igiye kumara imyaka hafi 12 ndakeka niba ntibuka neza uwo musoro w'ayo mafaranga nayunganira ubwishyu bw'ahantu haba harakodeshejwe hari icyo bifuza ko hashyirwaho umusoro uhoraho ukavuga ngo uyu ni umusoro w'umunsi aho gusoreshwa amafaranga ya buri kanya impamvu bavuga ayo magambo ni uko nabo batarashinga koperative baramutse nabo bashinze koperative twajya hamwe tukajya inama ku kijyanye no kuba iyi koperative yarahaye bakarani 100,000 byo kukubita bano bashoferi nabyo yagize ibisobanuro abitangaho ibyo ntago mbizi cyo kuvuga ngo gukubita abasho ntago ntekereza ko mu gihugu cy'u Rwanda nta muntu ushobora kuvuga ngo fata ibi ngibi ujye gukorera amakosa twavuganye na Musa Sangwa i Providence umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi adutangariza ko kino kibazo atarakizi ariko bagiye kwihutira kugikurikirana kugira ngo uyu mwiryane ube wabasha guhosha bakore bose bashaka amaramuko biteze imbere yabo n'imiryango yabo n'igihugu muri rusange ubwo rero niba hajemo amakimbirane ni uguhuza aparwa n'iriya koperative y'abashoferi tukareba ikibazo cyaba kirimo n'abo bandi bo nta nubwo bazahaparika ku niba hari amasezerano ya koperative ifitanye na aparwa bajye bishyura nk'abandi ahubwo noneho tukareba uwo musoro ni uw'ikirenga ese ukorwa mu buhe buryo ayo mafaranga ajya hehe twumva ari izo koperative twazahuza zombi tukumva ko ikibazo nyine izina kiri
ariko nanone ibyo bijyanye no gukubitwa uwo muntu wakubitwa bakomeretswa afite cyaje gutanga ikirego kuri riri ubwo twakoraga iyi nkuru abibumbiye muri iyi koperative ntibahwemye kuvuga ko ngo nubwo byashyirwa hagaragara nta gishobora guhindura imikorere yabo ngo dore ko itangazamakuru ngo usibye kuvuga rikagenda nta zindi mpinduka zishobora kuba kuri bo hakibazwa nimba buno butaka yaba ari indongoranyo bahawe ku buryo bagomba gukoreraho ku giti cyabo ubwabo bikakuyobera bigaragare ko ubuyobozi butagize icyo bukora iyi koperative koko hari ukwaha yabikoreramo BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.